Ibinyamakuru biratubwira amakuru y'ibibera ku isi, abanyapolitike bakatubwira imigabo n'imigambi yabo, abandi nabo bakatubarira inkuru zabo nababo. Nyamara ariko hari andi makuru batatubwira. Ayo makuru na ya kampani Rubavu Buy and Sell Limited. Ngiyi kampani yizewe mu kugura no kugurisha ibibanza n'inzu mu buryo bwihuse. Ikorera mu burengerazuba bw'u Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Rubavu ndetse no mu karere ka Musanze. Uretse kugura no kugurisha inzu, inabafasha kugura ibibanza no kubigurisha, ikanabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa kirambye, ikanabafasha kuzamamaza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 42 43 82 cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, hose twitwa Rubavu Real Estate. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner. Welcome back to Rubavu Real Estate again as usual. Murakaza neza kuri YouTube channel yacu, kuri YouTube channel yanyu. If you are new here, please do subscribe, like, share, comment. Byose ni ingenzi kuri YouTube channel yanyu, kuri YouTube channel yacu. Mwibutsa ko dufite n'izindi mbuga nkoranyambaga wadusangaho TikTok, Instagram, Facebook. Amazina namwe ni Rubavu Real Estate, ndetse no kuri LinkedIn dukoresha Rubavu Real Estate. Mugende mu following. Hano rero turi mu karere ka Rubavu mu Rugerero, inyuma neza y'umudugudu w'icyitegererezo wa Muhira. Turi ahantu heza cyane ku muhanda principal, nyirango muri kureba hari ya ruguru niho natangiriye, metero nka 50 kugira ngo ugere kuri kaburimbo. Tubazaniye ikibanza kinini cyane gifite metero kare 3500. Ni ikibanza kinini. Aha hantu ni heza, zoning area ni R3, tukwatangira miliyoni 65 zonyine. Ibyangombwa byose birahari, ugura uhita ukorerwa metasiyo. Duhamagare mu bambere, iyi deal itaza kugucika. Kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe cyangwa se kuri ekara, ushobora kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha. Amazina namwe ni Rubavu Real Estate. Rubavu Buy and Sell Limited turizewe cyane mu kugura no kugurisha ibanza n'amazu. Sibye n'ibyo, tunabibafashamo kugura no kubigurisha. Tukabafasha kubona apartment zo kuba mu by'igihe gito cyangwa se by'igihe kirekire. Tukabafasha n'izindi services zose zijyanye na real estate. Dukorera mu ntara y'Iburengerazuba, cyane cyane mu karere ka Rubavu ndetse n'akarere ka Musanze. Ikindi nuko twizewe ku buryo bwizewe nanone mu gukora ibi bintu. So duhamagare cyangwa twandikire Rubavu Buy and Sell Limited. We always here for you.